Buriya abana banjye babiri bamaze kujya mu gisirikare. Nashatse ko bajyamo ari batatu, ko bafite ari abahungu, ariko umwe arananira, avuga ko atabishaka. Yes. Bombi narabegereye, ndabinginga, nabwo ariko mwebwe ashaho. Ariko impamvu nayo nayibabwiraga, najyaga mbaganirira amateka y'ibintu twanyuzemo n'abandi bose bakiri batoya n'iki gihugu cyacu. Ntabwo ntari ku mwebwe, uruhare rwanyu ruzaba uruhe? Ngo ndababwira, babiri rwose bo barabikunda, barabishaka ko bazajyayo. Undi niwe wavuze, yabigiyemo, akambwira ati: "Ariko jye ntabwo bijyanye na nuko numva nshaka kumera." Ndavuga nti: "Nawe kora ibyo ushaka, niba udashaka kubijyamo, kora ibyo ushaka." Ndamubwira: "Ese urashaka gukora iki?" Ati: "Jyewe," ati: "Ndashaka gukora amafaranga." Ati: "Jye nindangiza kwiga nzajya muri bizinesi." Arangije aranyurira, arambwira ngo: "Mwebwe," ngo, "n'abo basore bandi barumuna be," ati: "kubera ko icyo gihe muzaba muri mu bindi," ati: "nzabatunga."